kwirwanaho ahubwo tugatera tumeze nk'amadubu afandewe ibyo byarabaye icyabaye n'ukutaruhari. Tubahaye ikaze inshuti bavandimwe bakunzi ba Tuzarusinda TV, twongeye kwegereza amakuru yacu uyu munsi. Turi ku minsi 7 z'ukwezi kwa 8 mwaka 2025. Ni wa mwanya mwiza twenda tubageza amakuru twabateguriye, twatohoje amakuru yizewe, amakuru y'ukuri ntahandi uzasanga atari hano kuri Tuzarusinda TV. Cyo twagusaba no kwakora subscribe utarayikora kugira ngo tukazucikwa amakuru yacu azakugeraho ku gihe. Ingingo z'ingenzi amakuru tuza kurambura n'ubundi ntituja kure. Turakubitira mu karere k'iwacu ko musozi miremire Murenge, turebe uko byifashe nyuma yaho ibitero mu by'ukuri bikomeje kuvugwa n'ibindi. Kuri uyu munsi mu by'ukuri hari amasasu yiri washeringwa ku bindiro bizatwigwana bikozwe na rahuro rya leta ya Kinshasa. Turaje tubabwire uko akarere kiriwe, uko karaye, uko bimeze, uko byifashe byose. Tubabwire amakuru avugwa hariya mu misozi miremire Murenge. Turaje tuyabakonjorereho yose muze kubana natwe. Tudatsinze reka tuyahere makuru yacu umusozi miremire Murenge. Mu by'ukuri mutatwabwiye ko hari ibitero byakomeje gusheringwa n'irahuro rya leta ya Kinshasa basheringa ku birindiro bizatwigwaneho. Yego nibyo, hari uwo twavuganye uri mu mikenke uri kuri tere w'umusirikare, twavuganye mu masaha 8 yambwiye ko bari baje gutwara inkomere. Mu by'ukuri barawumiye cyane, barakubiswe, aduyahuye n'imbaraga zidasanzwe, atakaza abantu benshi, atakaza n'ibintu, yatakaje ibikoresho. Ya masasu mwumvishe yavuze cyane mu gitondo, bari baje gutwara inkomeri na za kajorite, cyo cyari cyabazanye. Noneho bahageze abarundi mu systeme zabo bakunze gusheringa, bakomeza basheringa ibitwaro biremereye ku bindiro bizatwigwaneho. Niko byari byifashe, basherinze bari muri ibice bitandukanye, Bukunzi na Birarombe n'iriya haja za Marundi, niho bakomeje basheringa ku birindiro bizatwigwaneho, muri wa mugambi wo gukomeza gucokoza no gukomeza guharasinga abigwanaho kugira ngo barebe nimba basubiza cyangwa se barebe imbaraga bafite kugira ngo bakomeze umugambi wabo wo gutsemba bwo kubanyamurenge. Ariko nkuko twababwiye ntibazabigeraho, nuko byiriwe bari baje gutwara inkomeri, ariko mu by'ukuri basherinze amasasu menshi basheringa zino mude ziremereye za 12 bashinga ku birindiro bizatwigwaneho. Niko byiriwe, ako byaje guceceka mu masaha y'umugoroba, byari bimeze neza. Andi makuru nanone tuza kubabwira, amakuru duhawe ubunye nimugoroba n'imbone zacu ziri kuri tere, nuko mu by'ukuri ibitero babibonye, ibitero biraye ku Kijombo, Igisanya, niyo biraye ino hafi ya za Mihanga, kugira ngo ejo bazabyuke batera abaturage bigwanaho, bakomeze bagerageze umugambi wabo mu by'ukuri musengera akarere. Amakuru duhawe yizewe nuko ibitero biraye aho hantu tumaze kubabwira Kijombo, Gisanya n'ubundi bazatera za Rumba, bazakomeza intambara yabo ejo. Ayo niyo makuru duhawe nimugoroba mu by'ukuri bishobora kutazakorwa, ayo niyo mahigo yacu. Ariko amakuru duhawe indani nuko ibitero byagaragaye ubu mugoroba mu joro, za Gisanya na Kijombo niho umwanzi araye, niho aduye araye kugira ngo azakomeze umugambi kugira ngo akomeze ahungabanye umutekano w'abanyamurenge batuye muri ka karere. Ayo niyo makuru duhawe ko umwanzi araye Kijombo na Gisanya. Bakoze amanama menshi hari mu Rurenge, nyuma y'intambara yabaye baratsindwa, n'ubundi barase kandi barihuza, barahura hamwe, baravuga ati n'ubundi ico twadugamije kugera ati twakigezeho, nubwo twapfushe tugatakaza, ariko duswe kandi tugerageza amahirwe turebe ko twakwigarurira bino bice by'amarango, kuko ne umugambi bafite, intego bafite. Bakoze amanama menshi mu Rurenge nayo gufata, bagafatira amarango ya Minembwe kugira ngo bizaborohere gufata Madegu Centre. Niyo migambi bafite, gusa cyo twababwiye nuko itazagirwa mu by'ukuri. Baza bagahura n'imbaraga bagakubitwa, kuko bisanzwe amadubu yabyemeye ko atazemera ko ababyeyi batega amajosi ngo bicwe, ahubwo ko bazarenganura ubwoko bwabo, batazemera ko ababyeyi babo batemwa amajosi bahari. Andi makuru nanone tukiri mu karere k'iwacu mu by'ukuri, Munigatama yakoresheje amanama menshi ngo ni Muniga bwoko, niko basigaye bamwita, nta kintu na Munigatama, yabaye Muniga bwoko kuko umugambi afite no kumara ubwoko bwiwe, akabumaraho. Munigatama yakoresheje amanama za Uvira hamwe n'abarundi n'abandi bagabo babiri b'abanyamurenge tutaramenya amazina yabo, yo kugira ngo bakomeze batere ingabo za ya morale, bazitere mu bitugu, zikomeze umugambi wabo kugira ngo bigarure au plateau, ndetse n'abacize intege babongere morale, babwire ko bishobora gushoboka. Munigatama bakoresha amanama kuri ubu ngubu mu by'ukuri. Amakuru duhawe nimugoroba n'imbone zacu, amakuru duhawe gusa ntituramenya ko, ntiturabihamya, ariko biravugwa kandi ko bishobora kuba ari ukuri, nuko Munigatama yarenze ku Muramvya kandi
umugambi wiwe ari ukugenda kuvugisha abaturage bari mu za Muramvya bakabangisha twirwaneho bakabereka ko aribo bafite ukuri aribo bagwanira ukuri kugira ngo wa mugambi wabo none wo gukora jenoside ugegweho ariko mu by'ukuri twirwaneho ziri hariya ntizabyemera zagwanye intambara ntabwo ari i Burundi yagiye gushuka abana b'i Burundi akabakura i Burundi akabinjiza mu Kizalendo hariya n'abana batwirwaneho batojwe bafite discipline yuzuye ahubwo natareba neza mu by'ukuri ashobora kuzahasiga ubuzima kubera ko hari amadubu adakinishwa Munigantama wa Konkobotsi ava muri Amerika agaca za Burundi agakomeza gukoresha amanama avuga ngo basenye umunyamurenge ntabwo mu by'ukuri bazamwemera ahubwo natareba neza ashobora kuzahagira ibibazo kuri ubu dufite amakuru ko ashobora kuba yarenze mu Rurambo tuzagenda ku Muramvya tuzagenda tubabwira uko bizifasha ariko ayo niyo makuru duhawe muri uwo mugoroba ni amakuru twari twabageneye kuri televiziyo yacu Tuzarusinda TV mukomeze muragwe n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi muri agaciro utarakora subscribe muyikore ndetse mukore na share mu sharing ibiganiro byacu kugira ngo bikomeze bigere kuri bose murakoze murakagira Imana